nachina nirimana, nachina nirimana. Ibyo yavuze kuri wowe no kubikoriza bikora. Nachina nirimana, nachina nirimana. Ibyo yavuze kuri wowe no kubikoriza bikora. Hari ibyo wifuza kugeraho ukabona nta nzira. Yesu niwe nzira n'ubugingo n'ukuri ntuzayoba. Hari ibyo, hari ibyo wifuza kugeraho ukabona nta nzira. Yesu niwe nzira. Yesu niwe, Yesu niwe nzira y'ubugingo n'ukuri ntuzayoba. Zamura Imana amaboko. Hari ibyo wifuza kugeraho ukabona nta nzira. Yesu niwe, Yesu niwe nzira y'ubugingo. Nakinanira Imana iyo yizeye byose birashoboka. Nakinanira Imana iyo yizeye byose birashoboka. Hari ibyo, hari ibyo wifuza kugeraho ukabona nta nzira. Yesu niwe, Yesu niwe nzira y'ubugingo n'ukuri ntuzayoba. Hari ibyo, hari ibyo wifuza kugeraho ukabona nta nzira. Yesu niwe, Yesu niwe nzira y'ubugingo. Tuzamure Imana amaboko. Haleluya, haleluya. Azamuka ariko ni hasi. Nakinanira Imana iyo yizeye byose birashoboka, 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 birashoboka. Hari ibyo wifuza kugeraho
ukabona na nzira Yesu niwe wenzira ubugingo n'ukuri gerageza abatoyamaga hari ibyo wifuza kugeraho zamuri mana amaboko Yesu niwe nzira we n'ubugingo kandi we hari ibyo hari ibyo wifuza kugeraho ukabona tugiye gusimbukira imana twese Yesu niwe Ngasurango mukunga data Turashimira Imana duhaye umugoroba mwiza wo gutarama Imana ihimbazwe Amen Katiyongera amashi menshi Mamana alipanda shiro ili aombe Mungu ampe mtoto Mamana alipanda shiro Aombe Mungu ampe mtoto we Mamana alipanda shilo ili aombe Mungu ampe mtoto Mamana alipanda shilo ili aombe Mungu ampe mtoto Maombi ya imani maombi Mungu anajibu maombi we Maombi ya imani, maombi, maombi we, Mungu anajibu we. Maombi we, maombi ya imani, maombi, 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 Mungu anajibu. Maombi we, maombi ya imani, maombi, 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 we, Mungu anajibu. Maombi we, maombi ya imani. Maombi
umugisha. Hallelujah. Mani baho umugisha reka dukomere imana amashi menshi. Pastor Ben na madame bahageze nonaha. Abagize ibyago muri iminsi dukomeje kubihanganisha cyane ngo mukomere. Mani ikomeze itanga ihumure mu muryango wanyu kandi twifatanyije namwe muri ibi bihe byo kubura umubyeyi wanyu. Ngira ngo turimo turabasengera kandi ihumure ry'Imana rikomeze ribagereho. Twishimiye kubana namwe muri aya materaniro. Mani bagirire neza. Mwakoze cyane. Munyemere duhuze ibiganza twakire Bishop. Ngira ngo turayakoma cyane kugeza ageze hano. Munyemerere ndetse ababishoboye muve hasi. Ababishoboye twese duhaguruke, twese duhaguruke, twese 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 dukomere Imana amashi. Ndebera mugenzi wawe ukicicaye mubwire haguruke. Reka tuyongere cyane twakira Bishop. Reka twongere dukomere Imana amashi. Twongere dukomere Imana amashi cyane. Ayo mashi twayongera niba ari Imana n'abari hejuru. Yes. Reka twike hasi. Twongere dukomere Imana amashi. Deka mbasabe ntabwo ngiye kubwiriza nta nubwo mbwiriza ariko ndashaka gusengera ikintu nanjye kimwe gusa ubu nyine gahunda uko yaje turacyafite ubu ni saa moya nashoboraga gufata umwanya tukaganira ijambo ariko iri rirahagije kandi mu by'ukuri cyari kigambiriwe n'iki ngiki iyo numvise icyatumye mvuga teme nari nahagurukanye naramuhaye cyanditswe ntaramubwiye ikindi akaba ari byo kuvuga bivuga ngo Imana ashatse yuko dusengera muri iki kintu reka mbabwire utuntu dutatu icya mbere ubonye itangazo ry'akazi riva mu rugwiro none cyangwa riva muri ministere cyangwa riva muri primature cyangwa riva mu rukiko rw'ikirenga cyangwa mu nteko cyangwa handi muzi nko muri UN rivuga ngo barashaka abakozi bisubiremo barashaka abakozi bagashyiramo qualifications ibisabwa ubona wujuje kandi bakavuga ngo bafite amaofre menshi barashaka abakozi benshi cyane umuntu muri aya materaniro utapostira azamura ikiganza utasaba ndamubuze iyo somye jewe Matayo igice cya 9:37 basanga itangazo ry'akazi ibisarurwa ni byinshi abasaruzi baki muyani magambo mita numva ijwi rimwira ngo ijuru rikeneye abasaruzi ijuru rikeneye abakozi kandi niba hari urwego niba hari ikigo niba hari institution umuntu yakwifuza gukorera mu buzima muri ubu buzima ni ijuru munyemere dukomere Imana amashi kuko muzarebe niyo umuntu yashoje imirimo ye yo mu isi tujya dutinda kujo yakoreye ijuru siko ba ntitujye dushaka kuvuga ngo yatangaga amaturo yaritabiraga yafashaga abakene yafashaga impfubyi nta bantu bajye batinda mu mashuri umuntu yize nta na rimwe ndumva umuntu wapfuye tuvuga imitungo asize aro mwari mumva bavuga ngo yarafite amafaranga yake muri banki bavuga ngo yubatse angaha naha bavuga ngo yageze angaha naha oya turavuga ngo dore ibyo yakoraga kubera aho agiye bashaka kumenya icyo yakoresheje ubuzima yahawe mu gihe ciwe gukorera ijuru rero niyo mahirwe aruta gukorera UN aruta gukorera handi iyo wabimenye niyo ugiye gukorera UN tugende uri umukozi usanzwe
ugende uri umukozi w'ijuru. Iyo bagutumye muri ministeri, tugende umushomeri wabonye akazi, ugende uri umuntu Imana yohereje hariya. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ivuga ngo muri umuco w'isi, muri umunyu w'isi, muri amazu yubatswe hejuru y'imisozi, muri impumuro nziza, muri inzandiko zisomwa n'abantu bose, bivuga ngo aho mugiye hose mugende murepresenta bwa bwami yavugaga. Bukeneye abakozi batara ku gatuti gusa, ariko aho tunyura hose tujye dukora. Njya mbwira abantu, niyo niyo umwana wanjye umwana nabyaye biologique ambwiye ngo ufite nidi y'amafaranga cyangwa iyo nyamwohereje, njyavuga ngo nkoreye ijuru. Kuko hari ababyeyi benshi batayaha abana babo, siko bimeze. Nasomaga raporo y'ubucamanza y'uyu mwaka, muri raporo yasomwe muri iki cyumweru, bavuga yuko imanza z'umuryango za gatanya nizo za mbere, kandi ngo iziganjemo n'izindezo nabanga guha abana babyaye ibyo bagomba kubaha. Rero ntuzajya uha umwana wawe ujye uvuga ngo sinabikoze nk'umubyeyi wamubyaye, nabikoze nk'umuntu Imana yashyize ku isi ikamuha amahirwe yo kubyara, ikamuha n'inshingano z'umwana w'ubwami zicyaremwe gisha z'umuntu ugomba kuba imbuto n'abandi bakazasoroma. Mbwira mugenzi wawe ngo se ako kazi urabizi ko katanzwe n'ijuru? Cya kabiri njewe nimuzajya mumva ngo nagiye mu ndege cyangwa navoyajije, si uko zikunda, nigeze gusenga Imana inshuro zirenga nishi, sinzi ko ziri munsi y'eshanu. Mbwira Imana ngo Mana tuzongere kunyemera kugenda mu ndege, kuko uko nafataga indege nageragayo umutima ushaka kumvamo. Nigeze gufata akadege kadukura Arusha katuzana hano, tugeze hejuru yo mu Kagera hariya hejuru, numva gasa nk'akahanutse, twese ndawamenye ko atahanutse, ariko hari ukuntu kuri ibicuka Kagera kumva neza gasa nk'aho kageze hasi. Karasitara karongera karasitara gasitara ubwa gatatu, buri muntu avuga Imana yiwe. Nari kumwe n'umubishopu witwa Banzubaze w'i Burundi, turarebana buri muntu avuga Imana yiwe. Urumva kuva mu Kagera kugera i Kanombe ni iminota itarenga itanu cyangwa itandatu, ariko twashyize amaso yasotse. Mbaza mugenzi wanjye ngo se iyi Air Burundi urayikomeza nyugende? Ko nabonaga rwose ngaho namubwira ngo iyaraje uvemo, kuko iyi ndege ndi kugezayo. None Imana undinde kuzasubira mu ndege. Ni nakandi kenshi nigeze kunyura hejuru, hari birere buri unyuramo ukamenya ko wabinyuzemo, cyane cyane hejuru ya za Kamerune, hejuru ya za Congo, iriya za Kisangani, urabyumva ko hari ukuntu biteye. Mana sinshaka indege, sinshaka kongera kugenda. Uko nasengaga mbona amahereko abiri yahinduye ubuzima bwanje. Muri 2005 mu kwezi kwa gatanu, nkeka ko yari tariki 20, niko nkeka njya ngerageza kwira ariko ni nkaho ngaho, mbona Imana imbwira ngo zuka. Ndavuka umuntu wamzukije sinamubonye, ariko nabonye umuntu wambaye ibyera muremure, arambwira ngo ngira itabaza. Mbona bambaye ikintu cyitwa Coleman, twahitaga muri Kongo ngo ni korema, ni itabaza babanzaga gupompa, cyabaga ari kinini bakagipompa, cyamara kigafata umuriro ukabona nyine iracanye. Mu byaro niryo twakoreshaga iyo habaga ari biterana cyangwa ibintu bikomeye byabaga ari ngarimwe mu muhana wose. Umuntu arambwira ngo ngira itabaza rizengurukane, ngahaguruka ahantu hose hijimye, aho ngeze agacana, mbona ngeze ahantu yitwa Edmonton. Aba barahazi baraheruka, namwe muraheruka. Imana irambwira ngo rero nkugize umuntu uzenguruka. N'ukuntu nanga indege Mana. Iyo si iyerekwa rya mbere. Rya kabiri ni ririya jambo niryo shatse kuvuga kugira ngo babwire icyo dusengera. Muri 2007 nyuma y'imyaka ibiri, twari tumaze hafi umwaka n'igice dutanga itorero, nari ntaramara umwaka n'amezi nk'abiri ndi umuyobozi waryo ku rwego rw'igihugu, ariko ntarayobora paruwasi imwe twari dufite abantu bakeye. Umugoroba umwe tujya mu materaniro, mu gitondo
none tuvuye mu materaniro ya mu gitondo ya saa sita nibwo twasozaga ndagenda mu rugo nagomba kugaruka mu yandi materaniro ya nimugoroba simpenibuka niba yari kuba ahantu cyangwa ahandi ngera mu rugo numva naniwe nshaka kuryama gatoya ndaryama umuntu araza nanone aranjutsa amaruka igice cya cumi uvuga ko ndihana ko ndavuga yuko ntabaye umusaruzi nshaka gusubira kuba umusaruzi tuzambura imana ya mubwire abasaruzi banyandike dukomere imana yacu amashi maze kuryama gatoya gutya umuntu arambwira ngo ruka igice cyacu mu gisome nkwere cyane ku murongo wa gatatu ukurikira wa wundi ahantu avuga ngo mugende muhaguruke kandi nugenda ugende nta kintu ujanye mu mifuka ugende nugera ahantu bakakwakira neza watinde niba kwakira nabi ukunguta umukungugu wo icyo gihe nari maze imyaka ibiri ndi muri doktora maze gukora preuve de confirmation muri sisteme y'aba francophone n'ahandi muri academic ni ukuvuga ngo utangira doktora bakaguha amezi 18 yo gukora proje nyayo no gukonvenka jiri yuko savola pene ko wakomeza maze kuyitsinda nayitsinze neza nta muntu kandi mu bantu bakoze doktora irimo yarimo imigogo gutarengwa n'iki kuko nta wundi muntu wigeze uhura na Regency bo muri aka karere Philip Regency yari muri jiri kuva umunsi wa mbere ntangira baravuze ngo ntiwakora ku mateka y'ubutaka mu Rwanda Regency atarimo umupromoteur waje aravuga ngo uyu mugabo kwajemo kakubayeho sinzi uko bizagenda arambwira ngo bambwiye kusenga ugende usenge komo rwako bitoroshe mu nama ya mbere nagiyemo aravuga ngo ntibayikora hatajemo directeur we wateze na uwamuyoboye akora ateze ku Rwanda pouvoir du roi mu Rwanda witwa Jacques van der Linden aravuga ngo uwo nawe agomba kuzamo muri je no kuvuga ngo haje abantu babiri baje gukasa mu nama ya mbere barambwira ngo abantu bose batangiye bakora ngo nyuma ya 94 ngo nta muntu urava urarenga iyo faze ya mbere bivuga ngo yarambwiye ni nushaka utuze ntuzakomeza mpamagara Justice Ngagi ndambwira ngo na ibintu byakomeye dore abantu banzaniye muri jiri ntimuva yuko bitari byoroshe ariko nari maze imyaka ibiri nsa nk'uwabirangije mbaye mvuga nti noneho ndabona icyerekezo cyiza byanze bikunze zasoza maze no kumenya n'ukuntu mbangana nabo n'ubushakashatsi nyine iyo buriye bakuzamuriye standard nawe umenya uko wipozishona imana irambwira ngo nkohereje udafite ikintu mu mufuka noneho igiye gukora ibintu biremereye inyereka ngeze muri Nyungwe mu nzozi ndacyari muri za nzozi ngeze muri Nyungwe inyereka igiti kirekire gisumba ibindi kirebye nsanga abo ababayeho nabaye barajumva tubyita ngo ni cyufuka cyufuka mu Burundi babyita ngo na mufa njya mbibona hariya mu Burundi za Bugarama hari imbuto imeze nk'inanasi bifite ibintu cyangwa ifata nka fenesi ukuntu sinzi ukuntu bimeze noneho nizo mu ishyamba zimeze umuntu arambwira ngo uzatungwa n'imbuto ziva kuri biriya biti niwemera kunkorera mu nzozi igenge ihaye nibaza ikibaye ngiri muri za nzozi arongera noneho anyereka igiti ntamenye izina ryacu ariko ni mu biti binini byo mu mashamba gifite impako gifite ahantu hari nk'umwobo kirimo inzuki zacimeza kirimo ubuki arambwira ngo niwemera kunkorera uzatungwa n'ibizava muri kiriya giti inzozi zirashira ngira deception ndabana imana ko ndakora doktora ngo zatungwe n'ibiti byimeza ko ndakora doktora ngo zatungwe n'inzuki zitanorowe zizanye man ura ni gute ushobora kuvuga amagambo nk'aya mu yandi magambo imana yari mikonfirme ivuga ngo nije uzaguha akazi nije uzagutunga nije mukoresha wawe nije uzakohereza nije uza le dukomere imana yacu amashyi umwami wacu akeneye abakozi
nahise numva l'urgence de la mission bivuga ngo akeneye abakozi ku buryo bidakunda yuko nokora skejo zanjye ngo zikoreshe uko nshaka ngo nye nkora ibi niko bimeze ndacakora umuntu wabwira ubahagaze ibi ndacakora ndacagira akazi kandi keza kandi nkora neza kandi mpeze umwanya kandi nkora neza tumbwira abantu ndacigisha muri kaminuza y'u Rwanda muri masaza amanota yabo nayabaye muri z'umweru bibiri bishize kugeza mu kwezi kwa gatanu narigishaga so simbabwira ngo mworore ubunebwe oya nimo nababwira ngo hamwe n'ibindi mukora byose mumenye yuko umwami ashaka abakozi umwami ashaka abasaruzi umwami ari marekrita hari urgence iyo mubonye abantu barimbuka iyo ubonye umwana w'umukobwa wimya nababwiye ubushize umuntu amamagara arambwira ngo mu muryango twagize ikibazo anzanira umwana w'umukobwa ageze sanga ntafite ishusho yambaye amapantaro ariko nyine yagize ubwanwa barambwira ngo uyu mwana kuva none ngo yaraje aratubwira avuga icyongereza ngo I don't want to be he I want to be he ngo kuva none ntimuzashyira article ya she y'abagore mujye munyita he uza kuva none muri izi community zo muri Granaki ababyeyi barambwira ngo twagushishano yapfa ararutwa na mukuru we wapfuye nta bundi turabona umwana w'umu yahinduye dejijwi hari amaporo dafata ngo ijwi rihinduke atangire kuvuga nk'abahungu agende nk'abahungu kuva none karashaka guhindura identite biriya bihugu barabyemera barakubwira ngo biremewe ibisarurwa ni byinshi abasaruzi ni bakeya mwinginge data azana abasaruzi mu bisarurwa mwamara ngo mwasabye biza murazibura nuko mutagiye gukora ibyo ashaka ko mukora umunsi wohagurukana misiyo kuvuga ngo mana jango n'umutwaro w'abarimbuka ariko tuzawutangira ku mpera y'isi uzawutangira i Yerusalemu mwahaguruke dusenge ngiye gusengana na buri muntu wese uri hano abaririmbyi baratambuka turakora igitaramo nasenga icyo kintu kimwe kuko nticagiye nticarangiye ndasenga ngo nawe ube umwe mu bakorera ubwami bw'Imana kandi biravuga ngo umuntu nankorera ankurikire ngo umuntu nankorera data zamuha icyubahiro icyubahiro ushaka kirimo kwemera gukorera Imana Thank you.
Get up,